Napfuye kera. Wapfuye kera. Cyane. Ese burya uri n'umupfu? Yego. Eh? Umva izo mbaraga. Imbaraga z'umupfu. Yego. Imbaraga z'umupfu. None uramushaka iki? Azageraho. Eh? Nta kintu azageraho, yanze ko iterekera. Banze ko muterekera. Yego, yarabyanze. Yarabyanze. Yego. Nta nubwo bizaba, ntabwo bizaba. Muramufasha iki? Noneho uragiye aho. Mufasha iki? Umva umuriro. Genda ukomeye. Ukomereye he? Ukomeye. Ukomereye he? Nta kintu mungira. Uri umuzimu. Nta kintu mungira. Uri umuzimu. Nta kintu mungira. Ndakubaza, uri umuzimu? Ndi umuzimu. Eh? Ntinya. Iki? Ntinya kuko ndakomeye. Indi ugutinya? Wowe. Indi nirwo gutinya? Wowe. Uri sérieux? Yego. Umva umuriro sha, umva umuriro. Mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kirisito, wa mbaraga wa y'umuzimu, acira umuriro, acira umuriro, acira umuriro, acira umuriro. Umuriro w'Imana katikati Yesu, katikati Yesu. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana. Shadayimoni, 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 katikati Yesu. Mu izina rya Yesu, mbaraga z'Imana, mbaraga z'Imana. Katikati Yesu, katikati Yesu. Utiki? Urandekura. Utiki? Ugomba kundekura. Uramurekura. Ugomba kundekura. Uyagiye gushaka, dore uyagiye gushaka, dore uyagiye gushaka. Niba ufite imbaraga, igobotora ugende, igobotora ugende. Zizane, zana izo ufite, zana izo ufite, zana izo ufite. Dore umuriro w'Imana, dore urahiye, dore urahiye, do aho wicaye. Ndahindura umuriro, ndahindura umuriro, ndahindura umuriro, ndahindura umuriro. Uyu munsi barahiye, uyu munsi barahiye. Imbaraga z'abapfuye zirahiye nonaha. Urashya dayimoni, urashya dayimoni, urashya dayimoni, urashya. Sezera, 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 sezera. Kusudu ugenda, sakusu ugenda, uragenda. Sezera. Uragenda. Katikati Yesu. Umva imbaraga we. Imbaraga muri kuzikura. Umva imbaraga we, umva imbaraga. Eh? Umva imbaraga z'Imana. Umva turakaze nyine. Iki utiki? Turakaze nyine, turakaze nyine, turakaze nyine, turakaze nyine. Yesu uri muri twe arakaze. Iki cyatumye agera hano? Eh? Iki cyatumye agera hano? Kibaze nawe, kibaze nawe. Nyirasenge, uri kumushakaho iki? Uri kumushakaho iki? Tuvuga, uri kumushakaho iki? Gira vuba. Uragenzwa n'iki? Dayimoni. Ni iki kikugenza? Umuriro w'Imana. Uri kumushakaho iki? Umuriro w'Imana, dayimoni. Wamubujije kubyara, uramuziza iki? Ntacyo. Gutyo gusa. Mama we yanze musaza wawe kuko yari mubi. Musaza wawe yari mubi. Eh? Oya, yari mubi, ntawe wumva ari uwamwemera, ntawamwemera. None warose uyu mwana, wabigenje ute? Ufashe imyenda yishyira hejuru y'iziko. Iryo ziko riri he? Eh? Utuye he wowe? Utuye he? Eh? Ahagana wagiye, uragenda. Ndakubaza, uragenda, uramuvamo, uramuvamo. Eh? Wagiye, wagiye. Uramurekura byare, uramurekura byare, uramurekura. Urasohoka mu nda ye, urasohoka mu nda ye, urasohoka mu nda ye. Cira umuriro, cira umuriro, cira umuriro, acira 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 umuriro. Urashya, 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 urashya. Fire, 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 fire. Sakuza ugenda, sakuza. Ahantu hashima Imana ko nahabwiriwe ibintu byinshi. Ikeneye gushima Imana icya mbere kuko yampaye agakiza kayo ku buntu. Izina ryayo nirihimbazwe. Icya kabiri, njya mbivuga, nshima Imana ko. Byari bingoye umutima, mfite intimba n'agahinda, numva nta cyizere cyo kongera kuvuga cyangwa guseka. Ariko ngeze aha ngaha nabonye amahoro mu mutima, mbona n'ibyishimo, izina rye rihimbazwe. Ikindi nshimye Imana, hari ibintu byanyuzemo, ndi kubitegura, ndashaka kuzaza kumureba binkuye mu rugo atari babona. Amen. Nkamusanga nk'umubyeyi, nkamushimira, kuko bizanezeza umutima. Hari ibintu bigera kuri bitatu yahanuye nkigera muri uru rusengero, byose ndi kugenda mbibona. Niba hari n'abafite amakuru, murabona ko nambaye neza. Amen, amen. Yarahanuye aravuga ngo ngiye kwambara. Shima Imana ko iri kubikora. Amafaranga zavahe? Hari ukuntu hano, mubabarire, ntabwo ugira famille zishoboye, ngira ngo wenda nimuvuga murabyumva, ariko udashobora kuvuga uti nimunkize na miliyoni 3 ngo bikunde. Ndareba mwese, ndavuga nivuga nzavugira ubusa, ndaceceka, ngumana n'Imana. Sasa buri munsi nkayibwira, saa sita nkayibwira mu kazi, na pasiteri barabizi, gusenga byaga ari ikibazo. Nabona hari umukiriya nizeye winjiye, nkamubwira ngo uhagaze hano iminota mike, sinaburagaho nihisha ngo nsenge. Yaba ari muri toilette ntatsinda nkasenga, yaba ari he. Shima Imana, ntagiye mu magambo menshi, ko hari uko byagenze. Amen. Birakunda, inzira irazamuka. Muri ako kanya nazamuraga n'inzu, umukire nakoreraga arandira, aravuga ati ibintu urimo ntabwo bisobanutse. Abubaka murabizi, ntiwakubaka udafite icyemezo, ntiwakubaka udaciye aha. Nasiba rimwe bikaba ikibazo, nasiba kabiri bikaba ikibazo. Igihe banyirukanyeho nicyo gihe amafaranga yaziyeho. Amen. Shima Imana mbikuye ku mutima ko byakunze. Mu minsi inzu yuzuyemo niho Imana yampereye akandi kazi. Amen. Komera Yesu amashyi menshi cyane. Cyubahiro, icyubahiro, rimwe, kabiri, gatatu. Koze ibyiza akora nishimye. Ngwino nawe ushima Imana, ngwino. Haleluya. Ni ubwa kabiri neraniye aha ngaha, ariko Imana ishimwe gifite umugambi. Tuvuge ngo amen. Ni amagambo ari mu Itangiriro ibice 32, kugira ngo umusomyi mwiza adusomere ibice 32, umurongo guhera ku murongo wa 23 turageza ku murongo wa 31, twumve icyo umwuka w'Imana dushakaho. Haleluya. Numvise umwuka w'Imana hari abantu ashaka guhindurira izina. Haleluya. Itangiriro 32, umurongo waho wa 23, aravuze ngo abyuka muri iryo joro. Haleluya. Ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke ze zombi n'abana be uko ari 11, yambuka icyambu cya Yaboki, arabajyana, arambutsa uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya, bageza mu museke. Abonye yuko atamutsinze, akora ku mutsi wo ku nyonga y'itako rye. Urareguka. Bagikirana, uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, Kuko wakiranye n'Imana n'abantu ukanesha. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo Uwiteka uyu munsi aguhindurire izina. Tuvuge ngo amen, kongere amen. Uyu mugabo Bibiliya itubwiye ngo iki? Itweretse uyu mugabo Yakobo yafashe abagore be bombi, afata n'inshoreke ze zombi, agafata n'abana uko ari 11, ngo arangije abambutse icyambu cya Yaboki, ngo hanyuma afata n'ibyo yari atunze byose, arangije abambutsa icyambu. Haleluya. Umva mubyeyi, ndagira ngo nkubwire uyu munsi, nimba hari ibyo wicaranye, gira ahantu byambutse. Nimba hari ibintu biri gutuma udahura n'ubwiza bw'Imana, gira ahantu ubishyira, hanyuma uhindurirwe izina. Twavuze ngo amen, twakonge haleluya. Rambura Yesu amaboko, uhereze Imana icyubahiro, kuko ari umutabazi wacu. Tuvuge ngo amen. Hanyuma ngo Yakobo ngo arangije ngo asigara mu gihugu we wenyine. Hanyuma ngo icyo ako kanya agisigara mu gihugu wenyine, ngo ahura n'umugabo, baratangira barakirana, ngo barakirana, ngo umuseke utambitse, uwo mugabo akora ku mutsi wo kunywa, ngo ahita akora Yakobo urareguka. Reka nkubwire ngo nubwo uri hano gusenga, urataha usanga ibibazo byikubye, ariko umenye icyo wafashe. Nturekure mubyeyi, nturekure mukobwa, ahubwo umenye icyo wafashe. Tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amen. Gusenga ntabwo bikuraho ibigeragezo, gusenga ntabwo bikuraho kwiheba, hoya. Ahubwo ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi umenye icyo wafashe kugira ngo uhindurirwe izina. Tuvuge ngo amen, kongere haleluya. Bibiliya iratubwiye ngo arangije guhindurirwa izina, ngo hanyuma ngo aramubwira ngo wa mugabo wandekuye. Yakobo aramubwira ngo hoya, ntabwo ndi bwakureke utagize ute, utabesheje umucyo. Birashoboka ko hari ikintu kiri bwaza kukwitambika uvuye mu nzu y'Imana, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ugitsindishe ijambo rivuga ngo namenye uwo ndiwe. Haleluya, haleluya. Uyu munsi ukibwire ngo umwana Imana yanjye ya Yakobo yavuganye nanjye, arambwira ngo sindekure, ntabwo ndekura Kristo wanjye. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka nihute hanyuma ngere ku byo umwuka w'Imana yambwiye. Tuvuge ngo amen. Iminota ni mikeya kandi ni ngombwa ngo tuyikoreshe kwire. Haleluya. Data wa twese yavuganye nanjye, arambwira ngo ni Imana ije kwikorera. Ubwo Kristo arambwira ngo ni igihe cyo gutarura. Nta n'amakuru yari amufiteho, ariko Kristo azanye andi makuru. Tuvuge ngo amen, twongere amen. Hanyuma data wa twese yavuganye nanjye, arambwira ngo hari umuntu uhora ushya mu mutwe, ashya kumva umuriro uratse. Data wa twese arambwira ngo umusatsi we barawutwaye, hanyuma bamaze kuwutwara baragenda bawucana mu muriro barawutwika. Bavuga ngo uko uyu musatsi uhiye aba ariko ahora ashya umutwe, nta mahoro ajya agira rero mu mutwe we. Hanyuma data wa twese yavuganye nanjye, arambwira ngo uwo muntu umushumba amusengere. Yaba ahari se ngahaguruka ahubwo? Imana iguhe umugisha. Uyu munsi turashaka ko bimenyekana. Numvise umushumba afite gahunda yo kwimuka kwigira hano, basi bisigare hano. Haleluya. Mukomeze muhagarare. Hanyuma undi muntu, ni umuntu ufite ikintu gihora mu ibere ry'iburyo, gihora kishigisha mu ibere ry'iburyo. Arambura ibiganza gutya, haguruka. Iryo ni ihembe bakoherereje, hanyuma rihora rigushigisha. Data wa twese yavuganye nanjye, yambwiye ngo yagusimbukije impfu nyinshi. Tuvuge ngo amen. Asante. Hanyuma undi muntu ni umuntu urara urota abapfu bapfuye, hanyuma akarota abona n'umuriro imbere ye. Nawe uwo muntu ahaguruke. Hari ibintu tugiye guhambiriza mu izina rya Yesu, hari ibintu tugiye kuzunguturana. Tuvuge ngo amen, twongere haleluya. Ariko Yesu wacu arakora cyangwa ntakora? Haleluya. Asante. Hanyuma hari umuntu wabuze umwambaro w'igitenge, ni umwambaro w'igitenge yabuze yanitse, ariko akikwanura arakibura. Ni wowe. Aha ko nawe utororera, ariko ntacyo, Kristo yongere atesha agaciro, tuvuge amen. Hanyuma hano mu iteraniro hari umuntu utajya ubona amahoro iyo yicaye mu rugo, ahubwo akumva ya. Hanyuma uwo muntu arahaguruka, kuko umwuka w'Imana yamishuriye baramuroze ikintu cyitwa urwohoho. Barashaka ko azava mu rugo agatorongera, ntazigere yicara iwabo cyangwa se mu rugo rwe. Ahaguruke dusengane Imana. Imana iguhe umugisha. Tugiye gusenga Imana. Ba bantu nahereyeho ba mbere nibo musumba ari bwasengere, siko bimeze. Abandi nanjye ngiye kumva uko Imana ivugana nanjye. Yego, tuvuge ngo amen, twongere amen. Nanjye bamaye ububasha, se bamaye ububasha mushaka bisa. Numva hari ikintu umwuka w'Imana kimbwira, tuvuge ngo amen. Ubwo mperuka aha ngaha nitanze igitenge, ntabwo nigeze mubona, ariko narakimuhaye, twarahuye ndakimuha. Mutagira ngo rero umuhigo sinawuhiguye, narawuhiguye. Rero na n'ubu ndahize ko nasanze gutanga hari ibintu bidufungurira. Tuvuge ngo amen, twongere amen. Nubwo ufite gahunda yo kwimuka, ariko ndaguha nomero zanjye ku itariki ya 1 cyangwa ku ya 2 uzampamagare, nzohereza 5000 byo kubaka umurimo w'Imana. Amen. Komera Yesu amashyi menshi cyane. Ngenda guha nomero zanjye nyine uzampamagare. Hanyuma zimpe ntaribagirwa. 078 reka nzishyiremo. 078. Nafasha pastor, mfasha ushyiremo, guhereze, shyiramo nimero. Haleluya. Kubera yuko kubaka uyu murimo twasanze hari ibintu, mureke mbabwire, kiga gihenza byari byatoze ikamba. Mwandeba ndi kubyina mukagira ngo biroroshye, byari bipakiye baroko. 07825336. Haleluya. Duhereze Imana icyubahiro. Ariko Yesu wacu aracyakora cyangwa ntabwo ari gukora? Musho, Kristo aje kukwikorera. Nubwo ugiye ariko naho nzagusanga. Aje kukurwanirira, wabonaga warebaga hirya no hino ukabona nta nzira. Yego, wari umaranye igihe agahinda kadasanzwe. Noneho iyo bakurebye bakora byaroroshye. Mbese wabaye umutesi mu karitsiye. Bamwe bakwita kuri no mupfu. Senat. Ariko Kristo Data wa twese aramwe ngakwiye iyo myuka igenda iguhamagarira mu nzira. Dukomere Imana amashyi. Reka dusenge tutatwe iminota y'umushumba, ubutaha ntazajya kumusora ntamenya. Ubutaha uzazinduka. Reka dusenge. Hanyuma abo bantu nyine nimuze hano imbere hano. Sibyo baba ni mushumba ari bwasengere. Humura ari bwabipakurure. Wowe biragoranye. Munyaruke ndi. Mwihute, mwihute. Mushumba ari bwagusengere. Nimuhagarare hano, nibaze hano. Muze hano muhagarare hano. Nawe ngwino uhagarare hano hejuru ndakwemereye. Mwegerane hano ye. Mana data Imana yera. Haleluya. Elohim ushoboye byose, uri umutabazi, uri umutabura uko ubigenza. Satani hagurukanye n'ingabo ze, uhagurukana ingabo z'ijuru ukaza ukadutabara. Haleluya. Kandi warangiza ukaturengera, Cyubahiro n'ikibi cyawe, ukatwima imigambi ya Satani. Nakubonye undengera, nkubona unyuranye amaboko ku buzima bwanjye, numva uri Imana itagireba ku isura, ntureba uburanga, ntureba ku madiporome abantu babitse, ntureba imiryango, ahubwo utabara abantu bawe utagendeye kuri titire zanditswe ku buzima bwabo. Niyo mpamvu aba bantu, babyeyi bawe n'abakobwa bawe, tubasengeye mu izina rya Yesu Kirisito. Izi mbaraga zirara zibatera, izi mbaraga zibabuza amahoro, izi mbaraga Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Bacire ubuzima, bacire gukira. Reka utegeke, ndategetse katika jina la Yesu. Rekura wambaragamiwe, rekura wambaragamiwe, rekura wambaragamiwe, zamuka mbaragamiwe, zamuka mbaragamiwe, zamuka mbaragamiwe. Ndategetse katika jina la Yesu, ndategeka katika jina la Yesu. Rekura wambaragamiwe, topa ya sinigro elekota shalabi de papaya re enito de negro itokelegra. Rekura wambaragamiwe, tesha agaciro retotea ya benigro. Imbaraga z'Imana, umva umuriro w'Imana, Imbaraga z'Imana zibohora. umuriro w'Imana. Rekura wambaragamiwe, Rekura dayimoni, rekura wambaragamiwe, rekura, rekura. rekura wambaragamiwe, Sakuza ugenda. sha wambaragamiwe, Vuza induru. sha wambaragamiwe, Shera. sha wambaragamiwe, sha Vuza induru. wambaragamiwe, sha wambaragamiwe, Vuza induru. sha wambaragamiwe, sha Sakuza. wambaragamiwe, rekura wambaragamiwe, Shera. shato benigra. Imana ye Cyenda. Imana yorohemo, Imana itahirengeye, turategetse. Dukomere Yesu amashyi abandi. Turarimbuye, Dukomere Yesu amashyi. turarimbuye. Zamuka muragamiwe. Dukomere Yesu amashyi. Sezero n'umucanone, sezero n'umucanone. Rekura, rekura. Imbaraga z'Imana nizikize, imbaraga z'Imana nizikize, imbaraga z'Imana nizikize. Turategetse mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina rya Yesu Kristo. Ndarimbuye, ndarimbuye, ndarimbuye. Reka gutegeka kwawe, reka gutegeka kwawe, reka gutegeka kwawe, reka kongera gukora. Ndategetse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zamuka mbaragamiwe, zamuka mbaragamiwe, zamuka mbaragamiwe, zamuka mbaragamiwe. Wambaraga wa y'umuzima, wambaraga wa y'umuzima, wambaraga wa y'umuzima. Twakina, twatuye imbaraga nzima, twatuye imbaraga nzima, twatuye ubuzima buzima. Rekura. Dayimoni, dayimoni, uri mwene nde? Uri mwene nde? Eh? Uri nyirasenge? Uri kumushakaho iki? Nyirasenge uri kumushakaho iki? Uri kumushakaho iki? Vuga, uri kumushakaho iki? Gira vuba. Uragenzwa n'iki? Rekura dayimoni. Ni iki kikugenza? Mva umuriro w'Imana Uri dayimoni. kumushakaho iki? Mva umuriro w'Imana dayimoni. Wamubujije kubyara, uramuziza iki? Ntacyo. Gutyo gusa. Mama we yanze musaza wawe kuko yari mubi. Musaza wawe yari mubi. Oya, yari mubi, ntawe wumva ari uwamwemera, ntawamwemera. None warose uyu mwana, wabigenje ute? Ufashe imyenda yishyira hejuru y'iziko. Iryo ziko riri he? Utuye he wowe? Utuye he? Ahagana he? Ahagana he? Gira vuga, vuga, gira vuba. He, ahagana he? Ahagana he? Dore rero ugiye kumurekura, ugiye kumurekura. Dore agiye kubyara, dore agiye kugira urugo rwiza, dore agiye kubyara. Dore birabaye, dore birabaye, dore birabaye. Ugiye gusha, ugiye gusha, ugiye gusha, ugiye gusha, ugiye gusha. Vuza induru cyenda, vuza induru cyenda. Dore umuriro, dore umuriro, dore umuriro, dore umuriro, dore umuriro. Sezera, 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 sezera. Wakiye, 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 wakiye. Uragenda, ndakubaza, uragenda, uramuvamo, uramuvamo. Wakiye, wakiye. Uramurekura byara, uramurekura byara, uramurekura. Urasohoka mu nda ye, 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 urasohokamo. Dore umurozi arahiye, dore umurozi arahiye, dore umurozi arahiye. Abandi dukomere Yesu amashyi. 1, 2, 3, 4. Mukomere Yesu amashyi. Mana ishimwe. Mana y'amahoro, Urahambaye Kristo. yawe, Ijambo ryawe ni rizima, kuko uri umugabo, ijambo ryawe rirabohora, umugabo uvuga bikaba, ijambo ryawe rirarema, bigakomera, ijambo ryawe rirasura. Aba bantu bose bakire kubohoka, bakire ubuzima, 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 bakire ubuzima. Dayimoni, Ushyireho iherezo. Rekura, rekura, vuza induru ugende, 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 vuza induru ugende. Uragenda, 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 uragenda. Dore umuriro, dore umuriro, dore umuriro, dore umuriro. Sakuza ugenda, sakuza ugenda, sakuza ugenda. Mufemo, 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 mufemo. Dayimoni, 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 urinde, urinde, ndakubaza urinde, wowe urinde, uragenzwa n'iki? Ushaka iki? Ni iki mushaka? Ni iki mushaka? Ni iki mushaka? Ni iki mushaka? Urashya, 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 urashya. Ni iki mushaka? Ni iki mushaka? Mushaka iki nonaha? Mushaka iki nonaha? Mushaka iki nonaha? Mushaka iki nonaha? Imbaraga z'Imana. Abandi dukomere Yesu amashyi. Uyu yarabohotse, uyu yarabohotse, uyu yarabohotse, uyu yarabohotse, uyu yarabohotse. Dore arakira ubuzima, dore arakira ubuzima, dore arakira ubuzima, arakira ubuzima, arakira ubuzima, arakira ubuzima, arakira ubuzima, arakira ubuzima. Dore imbaraga z'Imana, dore imbaraga z'Imana, dore imbaraga z'Imana, dore imbaraga z'Imana, dore imbaraga z'Imana. Uyu muriro, cira umuriro, cira umuriro, acira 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 umuriro. Urashya, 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 urashya. Fire, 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 fire. Sakuza ugenda, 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 sakuza ugenda. Uramufama, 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 uramufama. Dayimoni w'inzoka, dayimoni w'inzoka, dayimoni w'inzoka. Iyi nzoka irashya, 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 iyi nzoka irashya. Rekura, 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 rekura. Dore umuriro, dore umuriro, dore umuriro. Fire, fire. Urashya dayimoni, urashya dayimoni. Wasezeye, wagiye. Dore uyu agiye kubaho, uyu ntabwo azapfa. Dore agiye kwinjira mu mugisha we, dore agiye kuwinjiramo. Nta rupfu ruhari, nta rupfu ruhari, nta rupfu ruhari. Mekotaya lelebota shando wiribirifa. Dore umuriro, umuriro w'Imana ugutwike, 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 umuriro w'Imana ugutwike. Fire! Acira umuriro, acira umuriro, acira umuriro. Sezera, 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 sezera. Dore uyu yarabohotse, dore uyu yarabohotse. Dukomere Imana amashyi, dukomere Imana amashyi, dukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Turacyari imbere y'Imana, Mana turacyagushima, turacyari imbere yawe mu mbaraga z'amaraso ya Yesu, mu mbaraga z'amaraso ya Yesu, mu mbaraga z'amaraso ya Yesu, mu mbaraga z'amaraso ya Yesu. Mbaraga z'Imana, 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 mbaraga z'Imana. Akira gukira, akira gukira, akira gukira, akira gukira mu izina rya Yesu. Rekura mutwe, rekura uyu mutwe, rekura uyu mutwe, katika jina Yesu. Ndategetse murinde ubutabazi Mu izina rya Yesu. Mbaraga z'Imana, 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 mbaraga z'Imana. Dayimoni, dayimoni, tuzindure urugendo. Fire! Katika jina Yesu, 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 katika Ntabwo tubizi. Eh? Ibyo muvuga murabizi. Kubera iki tutabizi? Kuki tutabizi? Iki? Imbaraga mfite ntazo muzi. Wazikuye he se? Ntabwo wahamenya. Eh? Ntabwo wahamenya. Uri serious? Yego. Eh? Yego. Wese witwa? Ndakomeye cyane. Wewe witwa nde se? Ngende nyirakuru w'umwana. Uri nyirakuru w'uwo mwana? Yego, napfuye kera. Wapfuye kera? Ese burya uri n'umupfu? Yego. Eh? Umva izo mbaraga. Mbaraga z'umupfu. Yego. Mbaraga z'umupfu. None uramushaka iki? Azageraho. Eh? Nta kintu azageraho, yanze ko iterekera. Anze ko muterekera. Yego, yarabyanze. Yarabyanze. Yego. Nta nubwo bizaba. Ntabwo bizaba. Muramufasha iki? Noneho uragiye ahubwo. Mufasha iki? Umva umuriro. Ndakomeye. Ukomereye he? Ukomeye. Ukomereye he? Nta kintu mungira. Uri umuzimu. Nta kintu mungira. Uri umuzimu. Nta kintu mungira. Ndakubaza, uri umuzimu? Ndi umuzimu. Eh? Ntinya. Iki? Ntinya kuko ndakomeye. Indi ugutinya? Wowe. Indi nirwo gutinya? Wowe. Uri serious? Yego. Umva umuriro sha, umva umuriro. Mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo, wa mbaraga wa y'umuzimu, acira umuriro, acira umuriro, acira umuriro, acira umuriro. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana. Shadaimoni, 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 katika jina Yesu. Mu izina rya Yesu, mbaraga z'Imana, mbaraga z'Imana. Katika jina Yesu, katika jina Yesu. Utiki? Urandekura. Utiki? Ugomba kundekura. Uramurekura. Ugomba kundekura. Uyu agiye gushaka, dore uyu agiye gushaka, dore uyu agiye gushaka. Niba ufite imbaraga, igobotora ugende, igobotora ugende. Zizane, zana izo ufite, zana izo ufite, zana izo ufite. Dore umuriro w'Imana, dore urahiye, dore urahiye, aho wicaye. Ndahindura umuriro, ndahindura umuriro, ndahindura umuriro, ndahindura umuriro. Uyu munsi barahiye, uyu munsi barahiye. Imbaraga z'abapfuye zirahiye nonaha. Urashya dayimoni, urashya dayimoni, urashya dayimoni, urashya. Sezera, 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 sezera. Kusudu ugenda, sakusu ugenda, uragenda, Sezera. uragenda. Katika jina Yesu. Umva imbaraga we. Imbaraga muri kuzikura. Umva imbaraga we, umva imbaraga. Eh? Umva imbaraga z'Imana. Umva turakaze nyine. Iki? Utiki? Turakaze nyine, turakaze nyine, turakaze nyine, turakaze nyine. Yesu uri muri twe arakaze. Iki cyatumye agera hano? Eh? Iki cyatumye agera hano? Kibaze nawe, kibaze nawe. Agiye gukira, dore agiye kubona umugabo, agiye kubaka urugo, agiye kubaka urugo, agiye kubaka urugo, agiye kubaka urugo. Kumvikana. Njye nawe mureke twumvikane. Ntabwo twumvikana n'abazimu. Ndamurekura. Iki? Ndamurekura, ariko mureke azakora ibyo nasize. Oya, ntabwo twumvikana n'abazimu. Ntabwo tunegosiya, ntabwo tunegosiya, ntabwo tunegosiya. Sha sha, dore umuriro, dore umuriro, dore umuriro. Waciye, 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 waciye. Se rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi. Fire! Dukomere Yesu. Imana y'amahoro, Dukomere Data amashyi. Imana yera, turacyari imbere yawe kandi turacyumva imirindi mutabazi. Turakwinginze aba babyeyi kandi ni ukumwe bakozeho ibiganza byawe, ukore deliverance ku buzima bwabo, kandi gukora kwawe kuba ariko kugaragara ku buzima bwabo. Urakoze, Tugukomeye Yesu. amashyi menshi, tukuvugirije impundu kuko hari ibyo gukora mu izina rya Yesu Kirisito. Amen. Ujye kwiyicarira, Yesu abahe umugisha. Dukomere Data amashyi. Aho murabumva umuzimu wapfuye we ngo ari seri. Tugeze mu mwanya wo gukorera Imana. Fata amaturo yawe uze ukorera Imana. Batuzanira ibiseke dukorera Imana. Mumwicaze hariya, uwo yabohotse agiye no kubona umugabo. Ntabwo yahamenya. Mumureke abanza atuze. Uriya arabohotse agiye kubona n'umugabo, umusore ufite iyerekwa ritambutse. Amen. Agire gute? Aritambutse.